Caso. Komera kapura. Ngaza bite man? Fresh. Igitondo se wewe ko wacubuye. Asha manakazindukiyemo cyane. Agenda se. Nibyo. Komera ariko. Komera cyane. Maze kapura we. Nubuhoro ko mbona nzindukira. Cyane ubuhoro man ibitotsi biba byabuze ntubizi se iyo umuntu yaratamwe n'akantu konde bari bimuze. Ibitotsi byabuzuje kubishakira hano. Aje kubishakira hanga. Urose ko nawe utajya uryama no bundi. Reka nje mba ndi mu kazi. Wowe uri mu kazi birumvikana. Cyane. Byagenda gase. Nta nebyo. Cyane mba nazo n'umuto naganira mu rugo shaye nta bitotsi mba mfite. Gizunganize nyine. Iki gicuko mu akabyaranga abantu barajyamo no kampani n'abasaza gahanyisiga nkunda inzoka. Ako we kira kigurya ishango kiraba igipasteri. Ikihese. Kiraba kicucu kinopfo nta kibura gasa. Hasi imenzwe. Impenzwe sha bakatigenge hano umuntu w'umujama kwe. Ariko se kuba pasteur hari ikibazo kirimo. Bashage cucu kandi na. Hande nibyo mbabwira ngo mujye mukizwa mukabara ibirayi bo. None ufite gutangira no guhara bikabakishijwe. Indese ndo kugira ngo najya zindukira mu kabari nkawe. Nzindukira mu kabari. Wase ko bakazindukiye. Ngirega akazindukiyemo nje mu kazi. None se nyine waje mu kazi karanye nje gutuma akazi ka kano. Nawe rero wishaka kumuveba. Kandi nimba yarahisemo inzira yo gukizwa yarakijijwe. Nawe hitamo inzira yawe ureke gusayindi wahisemo iyo nzira ye. Nakubeye cazo. Ureba inza zose nahitamo. Aho ngira ngo mfate umwanya wanjye n'uyu numwe wo gupfubusa uzwa gupfubusa. Ahubwo nawe gupfubusa. Ako man wazakijijwe. Ngoryi urakijijwe. Ako umba mbwire kuba nakijijwe ntabwo bivuze ngo ufate n'abakijijwe mbite nshaka kubagira nkanye. Ese kugira ngo uretse ko nyeye muri umwanya ugira ngo njye sinajyayo. Ubu nuko nabaje gutubwenge maze kwanga ikicumba n'ubwenge. Kubyo umuntu w'umusore hasimbenzwe. Kuva kwambara ku cyumwe ari mu misa ari ku rusengero. None reka yakiriye agakiza. Yakiriye agakiza. Ubwo nyine urabishyigikiye. Nanjye mbishoboye ahubwo najya nuko ntajya mbishoboye. Amwagiye banza mu gahuguka sha. Urazaganira nabande buri. Kuri watwaye ibitabo mu gitondo nimugoroba. Aganira n'Imana yenye. Aganira ako Imana ndi kiganire. Andi nimwe ngozi zibi no amba. Imana nawe sinze ko twabare pfira kimurakirisa inzuburi cyari gifite cyasaze cyari ndagiye ngo Imana iraje. None Imana iraje yarayikatishije tike. Imana iraje Imana baza. Ako mwagiye mureka gupinga mwa basore. Nta muntu ndapinga ngo namaze kuba igihwinini. Ndeka mwinini uko mwinini. Kizazamera. Ntamaze. Wewe kutagiye gusenga none se ntamaze. Utagiye ukazenduka ufungura hanga. Nyine nibyo nakubwiye ko ari uko muri umwanya kunye najyayo. Nabagiye kugenda aje mu misa. None ari buze gutaha agira ate. Umwanya araca hano n'ubundi. Mukanya araca. Arahaca agiye gusenga cyane. Nawe no wacije gukora iki? Nje naje mu kazi. Uragiye gusenga se kumbwira ko ibintu abari mari. Senge urumva ngaye tubeshya tujye tuvugisha ko. Ntawe umuntu w'umusore nka Simenzwe. Yahera ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatatu ku cyumweru ajya gusenga ngo kuvuga Imana. Uri umuntu twari tuzi abondereka ngo birirwana ku gasima. Oya reka ngo dusangirira byeri hano. Ese reka ngo ubundi cyo nicyo kikuzinduye hano. Aya, bajyo kinzinduye nyine nibyo biranumvikana. Nuko nari mvuze tereka mbere mu rugo kumwe mu gitondo umuntu ababyutse yego yigendera nta nakazi mfite. Ese ko nari cyo uri kugura waranze kuza kusakuriza untesha umutwe kandi bafite ibyanesheje umutwe. Ese ko kiyo ndi kukibuta ajyo mbwira gutyo. Ubu uri umukiriya ariko umuntu none uje no kusayindira untesha umutwe umbwira ibigambo. Ibintu ntakabari samani. Nose ubona iyo uri kugura ntabwo tuba tuvugana neza. Ngo nari ikibazo ko mwakira nk'umukiriya. Ariko bantu ngo tuzajya bagira abantu. Ariko ntari. Hari bishaka kanuma. Numva ko kuvuga neza. Shaka kanuma niko kare bumfashe gwanga nawo magana. Cyara hari aho none ndumvuge wavuga. Bena nabikumvisha. Ndumvuge wavuga ijambo rizima. Ono twumva ibyo byose impenzo bazanye ubugoryi. Cyangwa umuntu. Bawicaye hariya ndakuzanira. Je nicara nyewe. Nicara se byabukanye mu maviga yateka nkonya ngo yose. Kutabwira ngo akara. Ako kagabi ako Gabi niri bukumfashe sha. Gabi niri bukumfashe. Iyi ngiyi nira ibamfasha. Kare kose wigiraga make. Iyi ngiyi nira ibamfasha. Nawe ubundi ubushatse wajya wambwira icyo ushangana nawe. Kabona umuheto.
rwose ushatse wajya mbere cyo ushaka umukiriya rwose noneho uko ibintu bimeze noneho mbwira ukuntu ngo simenzwe ari umurongo muzima ariko none ibyasimenzwe ushatse wanabyihorera ushatse wanabyihorera simenzwe cyangwa se imana mfashe ntansanga hano ntansanga atantera umwaka hene sara gusanga hano kwitambukira agiye gusenga kweri hari ukuntu bagenda bihirika noneho wansanga nyino nzoga ntabwo namukira ngo Kampala ngo wakirisitutse angirisitutse nabwo mpaganye gusengera ugakizwa ariko buri simenzwe rete kubera reka impamvu wowe mubona muri ya shusho ya kera tugisangira ntumva ko gukizwa bibaho wabona ndese simenzwe rero yawe yasase pe akurumva ko kantu kona bari sawa weza bari sawa uramukenye yahombye ibintu byinshi baye kimara pe uze sigaganira nabande ko ariko buranafata bari sawa kuryo se fanta uzi bubi bwa fanta fanta wanywe ebyiri ntagiye ujya kuba bazamuvoma mu uzi ko umuntu burabyaranye ntabwo nakujya kumvikana nawe ntibibaho none cyababuzaga ni iki ngiki niko byatumaga tuganira ase umunsi natse kubicuruza ngiye tuzongera kuvugana nzabigura ahandi nawe ubushuti bwacu we burangiriye aho Restaurant dohozwa nje uretse undi umaze kiretse kuza gucuruza ibyo tumwa tukanywa nuhomba uzataha cyangwa nucuruza ibintu ngo ntabwo uzongera yewe wamuna mu mitobe yewe reka nawe baroza umwe abasanga ura ushinga 200 ngo ndisana cyangwa bira amazi yewe kuze ukazogira ngo simbona amasaha kuze simbona abandabirambe singaho batangiye kuzamuka urangiye gusenga mu mwanya nasimenzwe arabazamutse ndabwo abandabirambe bagiye nasimenzwe mu mwanya nari abazamutse azemani babari uramuvuna bito ntansanga atantera unako hagutera umwako se kwa witeka rukizindukira mu kabari wewe witera umwako ukazindukira mu nzoga da kumuvuna mu gato nyakubura ubwana we no kubura ubwenge uziko nawe bamaze gutaganga nuko ntabaye gusome wagico yagumana ibyawe we ku mwako wivuga ngo nuraba uguteye wa witeka ampaye amasaha yanjanyira ndakura amayinite hera ariko cazo banza yagira umugero mubaze ndabona n'amasaha yanjanyira amani ntabwo bibaho amani kose kubera iki ujya umuntu ngo ngasimenzwe abura ubwenge akayobora ibintu by'ibirokora bikamutwara nawe abishigikiye nagaruka ubura ubwenge tujya ntabwo byumvikana amani atayijya no mu kazo yasashimwe byatari yasashimwe kamba abashana n'ubu yasashimwe ibyo ni byiza utwaye ubwo mu bwoko nibi abandi ngiye gusenga amana ako ubura ubwenge ko usare ko bayoboza amafaranga yo kukuvuza ibyo bisazi byo wasaze neza kujya gusenga no gusara amana urusaza yakugize igitaramo hano ngo warasaze reka da ngende muzima manje ni umuntu abagiye mu mana ntabwo bivuze gusara asime umuntu w'umusore nkawe kuko ubona wariyeguriye imana wenda musobanuriwe iminsi igize icyumweru yose cyane rwose iby'imana mani ibyo warambije mani warambiwe yataje niyo mpamvu tugomba kuyisenga iminsi yose igize icyumweru mani kuko nitubeshejeho imana nitubeshejeho umbwire we dora nyine izina ry'imana nawe ndeba ahubwo se mane si ibi nabo sibyo wabinyweye gake ubundi waramukira ibintu wabinyweye gake nyine rero nabonye ntacyo binavuye ko umuzabukira kirifata nawe yarabiretse niyo mpamvu nabiretse reka jye kuba gusa ntabwo ubugamije ikintu kugenda wiruka gutyo usaragurika imisozi yose ntabwo ari ugusara gutya njye mba ndi mu mavuta mba ndi mu mwuka wera mba meze neza cyane uri mu manda ahubwo rero njya no kwifatira amayinite hano urabona kujya gusenga ashaka kuninza wowe ahubwo neze mu mamayinite aguze ko wasasamye wamayinite ahubwo umuntu w'umugabo ubu ugiye gusenga ngiye gusenga ahubwo se wimukereza bituma wowe uramukira mu bintu by'amayoga gutya koko we wajya twajya gusenga koko yewe nkombe inyuma ngewe Kampala ngewe nkombe inyuma harabura iminota 30 ngo amateraniro atanu kiramo nimero waje we tukajyana gusenga koko ubuze ubwenge burundu burataganga urasaza urapfuye urashize shyiraho 300 ngo uri mu mana usigaye waramuye turuwasi cyane rwose barabaye kayita ya sense cyangwa y'igihumbi oya mbese burabona kugura ari ya makarita mani ni mwebwe kubera ibintu by'amayoga urumva zandi guhamagara ngo abantu tujye kumwe ibi bintu mani ibi bintu ntabwo ari by'amana urago wamo birananuka cyarasaze ibintu
bitesha umutwe. Ure n'uyu nawe mubyumva n'abagira nabo yamaze kwiruka byararangiye. yaje Ibintu bitesha ahubwo reka mugire inama rero. Nk'umuntu w'inshuti yanjye. Mbere telefone usigaye utunze. Ubu iterambere ni irihe ryo kujya mu mana no kuba wemera agacupa gusa. Nabonye mwene data. Ngo mwene se? Mwene data. Uvuga ati salama ji. Twese data n'umwe. Data tubyaye n'umwe ni uvuga turi inde? Imana niyo data. Ese ni Imana wa twese. No data wa twese. yavuga ntago abeshya ariko wowe nande reka nakubwiye ngo nanjye ubwawe Imana njyewe wowe cyazo twese turi bene data umwe Imana. abataye umutwe no kuri kw'Imana. Ahubwo wowe Wasaze warira avuze ngo iki? wataye umutwe. Ni ukuri kw'iki? Kw'Imana. Ndabona nawe Mwebwe abantu utavuze ngo nukuri magapi kabisa gute ibyo ngibyo kabisa gute kuko utavuze njye ntabwo inzoga zanyeguriye ariko ndayinywa ariko wowe wamaze kuyifata mani nk'ari kirazira ntawe nta kigenda agenda umuntu w'umurokore w'imbere w'indani cyane rwose ntabwo wanyweye amayoga rwose ngo ujye mu mana ngo bishoboke pe ahubwo uyu muhungu hajya umubwira ko kandi nawe ucuruza ibi bintu ntabwo bweye wenda ujye unaba Yesu ukubeshya nanjye ngiye kuzabireka ukubeshya umunsi nafashe ngiye Kampala ibitabo nk'ibi byawe nambaye umukote nk'ubu ngugoroye ahubwo se musomere ijambo ry'Imana nareke kugutinza ujye mu materaniro nsomera inogabe nareke kugutinza ujye mu materaniro ariko burya niyo yaninza ariko njye ndi mu nzira yo kugarura umwana w'Imana mu nzira ntacyo wanjyanye Yesu urandura utangira kuko ubu ngubu niyo nasiba amateraniro ariko ugahinduka ibintu ukabivaho rwose nawe nakoze igikorwa cyiza hakema ukava mu mbata za shitani imbata za shitani ibi ngibi tujya mu mbata z'Imana ariko ibi bintu iyo wabinyweye ntabwo ubitekereza neza mu mutwe uhita ujya mu bintu ubu mukanya urabishyiraho n'amatabi ubu aka kanya ubuze ubwenge wibagije ibisobe kwa tujyamo tukagira n'abakobwa tukenjinga amahoro ubuzima nari narayobye none ubu nibwo wayobotse ubu ndi mu nzira yera ndi mu mwuka wera rwose hariya nari narayobye kabisa ahubwo wowe dore nawe umugira inama urabona umunsi wo ku cyumweru oya niyo wabikora ni akazi kuko tuba dukeneye kubaho ariko ku munsi wo ku cyumweru wabifungukaza tukajya gusenga rwose ahubwo igendere wegera mu materaniro ngenda kubaza yabo yaba nge dutaniye nge n'uyu itandukanye ryacu riri ariko we urumva ahubwo nge nanjye mu mutima iyo mana arayemera ariko wowe we habi bro imana nge ntabwo nanga imana kandi nawe urabizi ko amadini ariko kandi ariyo yakuyobora none se yose ntitemera Imana twemera Imana asa nange nkemera Imana uheruka kujya mu materaniro mani kuba najya mu materaniro bitandira umwanya si uko nge ntemera Imana ese ni uguta umwanya nuguta umwanya kagihumbi kaje kuza kunywa ibintu bidafite icyo birakumarira mu mutwe wawe ngo tugwe gutekereza neza ibyo bikumarira iki kuza kunywa ibintu byo bikumarira iki byanesheje umutima yaba uzi kurinjijisha twamaze gusobanukirwa uzi ko ngitinjije wowe nagerajejuka ubu ahangaha bamaze kugenda usomamo kuza harimo inzira ikuyobora ku cyiza ibi ngibi rwose iyo nzira itagituma wigurira irindazi ubu mukanya urabijya mu nda iyo nzira itagituma uri umuntu w'umugabo ujye kugura inzoga n'abandi bahungu muri rungano inzoga zimarira iki wera n'ibisaza byamaze gupfapfana mu by'ibitabo utamenya ubwoko bwabyo wajugunyira ibintu igihe amaze gukubaza si igitabo cyanditseho ahubwo ngera inyeshure Gwiro rwose tujye uvuga kwishyura ugaceceka umwumva umvuze kwishyura ugaceceka abari mu kazi wowe nawe ugiye mu kazi nawe ugiye mu kazi yagiye gusenga inyungu se ni iyi inyungu ni iyi no gukiranuka ni gukira nese urumva nge nawe ntabwo twahurira urabona wari mu bibirwa ukanya araje ajya mu mayo mu ntuza mu oya n'ishyura urabindi wumva iyo banza wishyure ya mbere nawe ushaka kumwe ndi koko wumva ibintu ntabwo ari abo mwebwe babafata banza wishyure ya mbere kamwe byigwa oya nabanza n'ishyure ya mbere ako murasaza akakamanya kweri abaze me ntabwo jijuka rwose wasomye koko
kuko wabaye muzima kuko ukatugarukira ko ishyura ya mbere ubu duhombe turi urubyiruko ko turi urungano bayishyura ahubwo nimba nana niba ushaka kungurira urishyura kuri konti mfata akaji ninywere cyangwa agafanta yewe nsangira nawe akaji cyane rwose naho ibi bintu n'inzoga yanjye unywa akaji mukanya niba mvuga ati sawa mwana ati winsindira dore n'amagini mango n'amagini aka ni kagabi ni kagabi ni inzoga rwose itagutera amavunane cyangwa rutesha umutwe kana dore nawe ubunani kandi ubakoze ijoro ryose wose byumva kimwe mwana ntabwo bisana ko tutapaganira hata aho mwana ngiye bimanjya gukomba aho wowe jijuka mwana jijuka kandi gusenga simbyana jijuka simubujije gusenga kwe ni nabyiza ariko mwana kugutwara umupaka mu mana umunsi ku munsi mu mana yeno ntago bari nibyo byiza ariko nibyo byiza ahubwo reka utanyereza amateraniro reka njyewe uzi ko utagishaka reka utakinjiza n'igihumbi uraza kubana nawe ngo uyu materaniro ariko nawe jijuka mwana jijuka reka ubujegera uza ujye mu mana ujye mu mana nakureka genda atagukereza ukara bibiliya nawe ujye gusenga rwose genda atagukereza rwose dore urambijije ukiya rwose kuko abantu ntabwo bafite n'imyuka mibi rwose kiranuka ujye mu mana mureka atagukereza urukumva wenda nizere ko ubutaha tuzajyana mu materaniro y'ubutaha reka atagukereza nawe rero reka njye mu materaniro n'ubundi ndabona n'ubundi akabaye icwende nikoga niyo koze nigashira umunuko ndabona kukuvana mu mayoga yawe n'ubundi wadugenda uri kuyanuka n'ibyanakunze kamwihorere gusa abantu ukomeze umwigishe urebe ko yaje ejo ndamwigisha tuzaza ave mu bujiji arimo tuzaza ndamwigisha uzamuzane rwose ubuze ubwenge ko sawa ubuze ubwenge iyo gusenga bimaze kugutwara gutyo sha urasaze burundu koko turaguhombye oya nzakujyana cyane igihombo igihugu kirahombye iwa musaza ngo nise arahombye bari mu mama kapishyura nawe nakwishura nawe sha nakwishyura nyishyura utahe ko ndeba ndi kukwishyuza ni nakwishyura se nyishyura utahe uyu utambi n'inzoga ngewe niba nyishyura ndi gutaha utarahujya wandesheje umutwe cyane ntabwo nyine nta yindi ngo naye ntabwo nishyura ntabwo nyishyura kandi no nyishyura vuba yenda sha yatwaye ko n'ubundi uzagaruka sha urabeshya ariko ejo tuzabonana n'ubundi wambwaho. Please subscribe my channel and press the bell icon to get free content.